Ishyari ni ribi rirazonga riragatsindwa ryo gasiga ubusa, uwo ryatashye ntirigenda ubusa ryo gahera, riramusesera rikamusesereza rikamusenya rikamushenjagura agasigara ari igisenzegeri. Aho ribera Sekibi, uwarihaye ikaze araritwita akaribyara rigakura, naryo rikabyara urwango rukabyara ubugome, nabwo bukabyara icyaha. Ishyari iyo rimaze gusoreka riracengera ntiritinya n'abafitanye isano ryo gaseranye n'ubundi. Rishyika mu basore rikabasiga ari ibigwari, rishyika mu bakuze rikabatera stress, iyo risanze abasisita batera story ribateza umwiryane bakisanga basebanyirizanya mu ruhame. Rishyika mu bayobozi rikabatera ubugambanyi, maze abasangiraga baseka bagatangira gusebanya. Erega burya abasangira ubusa bitana ibisambo. Karimi kashya arahashyitse ntiyisanzura kuko byose abibona nk'isesemi. Mureke iryo shyano ry'ishyari tugiye mu mwanya dukore cyane, twite ku byacu tubikunde tubihe umwanya. Uwo Sekibi abura ijambo aje umwe abura ahakwirwa, azisanga yisamye yasandaye. Gusa namwe ryagize imbata, ushobora kuba ubizi cyangwa utabizi, gusa gezaho. Iherere wisuzume, nusanga ufite akanunu karyo winenge winegure, gusa ufate umwanzuro wa kigabo wo kutazasubira ukundi kugirira abandi ishyari. Erega burya ubugabo butisubiraho bubyara ububwa. Saba mugire amahoro, yari umusizi asiga atarabisigiwe na sekuru. Cawu cawu, naho ubutaha.